Maze rero ndagira ngo mwokagira Imana mwe, twongere duhuze ibiganza dushimire aba bombi, maze mbemerere, nkwemerere umutambukane hariya muri biriya byicaro byiza wamuteguriye, umwereke aho wamuteguriye. Ndagira ngo nsabe bamweza ruhimbi abatwaza. Ngo mama ziravumera, mama izivuye mu bihugu byazireze, izikumbuye u Rwanda rwakaziremye, nke zirashaka amariba y'amakera n'umukenke uzikesha ntuzigikebane, nke ziravumera mama. Bashyitsi basanga abasangirangendo, mbese mwese abo dusangiye isano y'umuco nyarwanda, mwongeye kwirirwa. Nimuhorane umuhororo n'umuhondo, mugire amahoro Imana itanga. Burya abayifite bafite imitima iguwe neza. Ndagira ngo nze kubasaba rero tuze, niba munyemereye muze gukoma amashyi y'urufaya, twakire inka mu muryango mwuka byawe. Inyagirwa ntiganje yoga amagaza maze akazayigera mu Kubera agahinda. zikayisanga izigira ruguru iriya kwa mama n'amasege. Kubera urugamba rw'inka. Y'amata y'abashumba bayagira Ese. Inzajya kwirera. Ese. Icyati kuyibanza imbara agahinda. Ahubwo wampaye. Nagiye umuseso ugatanga iyo impamvu inka we ngo urinde wapfura we. Nje ndi rubangukana rwa rutigimbwa, ubukombe butarengimba, agati turi ku muriro ukaka, rutica umugambi wemeje guhiga nkeza, ndi igikano cy'imfizi. Nje ndi rukundo rwanda rusakarane nkubitagira ingoma, n'icumu ricumbikira abacumbitse, ariko nkaba inyamibwa bufundo ngenda nijabo kwijanja, banyita rudatinya mwene ntabwo barugegana ingoma, ndi umurongo wananiye abanzi, nkaba kubana Pacifique wasengimana wa Ruberandinda rwa Rwatambuga.